umugabo wamaze gukora mu rufunguzo muri serire, umugabo akubita urugi ajya mu nzu ahita arekwiramo gazi ashaka kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe ngo baramuhanurije. Inde w'umuhanuriye ndabakozi b'Imana ngo baramuhanuriye ngo umwana asuwe ashaka kwica umugore. Ubura umwana suwa gute se cyose wagiye gupimisha Eden ukamenya ko umwana atari uwawe. Uyu mugabo yakoze ibintu by'ububwa n'ububwa n'ubugwari kubera yuko ntabwo agomba gukora biriya bintu. Ahagana ku isaha ine n'igice bishyira saa tanu z'amanywa kuri uyu wa mbere tariki 25/5/2024 nibwo bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara bahuruje inzego zitandukanye zirimo na polisi ishami rishinzwe guhosha inkongi, nyuma yaho ngo umugabo usanzwe ari umunyamasengesho ndetse ngo bafata nk'umupasiteri witwa Habaguhirwa Bowazi ngo yari amaze gufata icyemezo cyo kwifungirana mu nzu agahita turitsa gaze inzu yabagamo igafatwa n'inkongi, ubwo ngo bitewe n'amakimbirane yaramutse agirana n'umugore we ngo abaturanyi bakabakiza imirwano ikaza guhosha, ngo ubundi agafata umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima, ngo bikaba byari bibaye nyuma yaho ngo abahanuzi bamuhanuriye ko umwana baherutse kwibaruka wari ugeze igihe cy'ukwezi kumwe abonye izuba, ngo bamubwiye ko atari uwa Bowazi ngo ahubwo umugore yamubyaye hanze. Babanje kurwana, umugabo hinjira mu undi mugore w'umuturanyi w'inzobe asohora uwo mugabo, amaze gusohora uwo mugabo umugabo aranga bakoramo urufunguzo muri serire kugira ngo umugabo atifungirane. Umugabo wamaze gukoramo urufunguzo muri serire, umugabo akubita urugi ajya mu nzu ahita arekwiramo gazi ashaka kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe ngo baramuhanurije. Inde w'umuhanuriye ndabakozi b'Imana ngo baramuhanuriye ngo umwana asuwe ashaka kwica umugore, yashakaga gukubita mu rugomo rw'umugore kugira ngo ashwanyure umugore. Umugabo ni ibintu yakoze ameze nk'uwabigambiriye, ntabwo ari ibintu yakoze ngo ari kwicuza, kuko yashakaga kwica umugore n'umwana ngo umwana asuwe. Mu bigaragara yashakaga kwica umwana ngo baramuhanuriye ngo umwana asuwe. Twari turimo tutambuka mu nzira tubona inzu icumbi n'umwotsi mwinshi tuza dutabaye, usanga harimo umugore n'umugabo n'uruhinja, dusohoramo umugabo n'uruhinja n'umugore, umugabo ariko yabashije yangiritse cyane ko yahiye. Ubona amakimbirane bari bafitanye bari gushwana bapfa ngo umwana asuwe, ntabwo ari wenda Imana yamubwiye ko umwana atari uwe. Umugabo avuga yuko Imana yamubwiye ko umwana atari uwe. Njyewe mageze vuba namaze iminsi ibiri nabasuraga nkabona babanye neza, ubwo rero tujyamye twumva bo hejuru y'inzu bari gutaka ati inzira ahiye inzira ahiye. Ubwo twe twakoze ubutabazi bwo kwiruka duhamagara abantu bose ati nimuduhamagarire polisi dutabare dutabare, njyewe nta makuru menshi ifite kuko ndi mushyashya. Ubwo twaje turwana kureba umwana, twaje urabona ukuntu twageze serire tumaze kwica umugore tumukuramo n'umwana, noneho umugabo ashaka gucikira mu idirishya riri ruguru hariya naryo duhita turikuramo, tumaze kuyikuramo dirishya tumaze kuryica naryo nyine umugabo duhita tumufata kugira ngo ataducika. Cyane cyane twamanje gushakisha ubuzima bw'umwana, kuko umwana niwe wari ugoranye cyane. None bibaza umwana w'uruhinja utaragira n'amezi abiri, bari abantu bahimbaza bahanurira abantu bazarikora ku izina ry'Imana. Wese ubwo niba wumva bahanuriye umuntu ngo umwana asuwe kandi ataba na ADN bapimye, urumva badakoze amahano. Wasanga urimo gukora ikimotari, hari n'undi uri gukora ikindi kimotari mu rugo. Ibyo byo ni ibisanzwe n'inka misa ya mbere, ntawe rwose twarabyiye twariyakiriye abagabo ni uguhinga abandi bahingura. Ibintu uyu mugabo akoze sibi biteye igisebo abagabo. Abagabo wapi, ntabwo biteye igisebo abagabo, niwe biteye igisebo. None se hari umuntu ugendera ku wundi? Reka reka, umuntu ufite imyumvire nawe afite ubwenge buciriritse. Umuntu akora ibintu ku giti cye, niyo mpamvu hari inzira ebyiri, hari umuriro hari nijoro. Bavuga bati kunywa inzoga ni icyaha, ari ukugira ngo ufate umwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima no kwica umwana w'ukwezi kumwe n'umugore, no kuba wahitamo kwibera umupagani ariko ukaba wikogora abahungu. Ubu ni icyaha, ikiruta ibindi ari ikihe? Ubundi kwitwa umugabo bisobanuye kwihangana. Niba uri umugabo utihangana ibyo uhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, yewe waratsinzwe byararanye rwose. Nta kindi nakwijeje, kwitwa umugabo ni ukwihangana. Kera twajyaga twumva abantu bakuru ukajya kumva, ariko ushaka gukunda wese nk'umwana wo kwa runaka. Ni icyo bisobanuye nyine.
abaturanyi babyarana abana basa ntabwo ubundi umwana avukiye mu rugo aba ari uwo mugabo umwana yavukiye muri urwo rugo aba ari uwo mugabo none rero ibintu byo kuvuga ngo buriya ngo umwana si uwawe gute se keretse wagiye gupimisha edeni ukamenya ko umwana atari uwawe ugapimisha amasani nibwo umenya ngo umwana si uwawe umwana ni uwanjye n'ubundi uyu mugabo yakoze ibintu by'ububwa ni ubugwari kubera yuko ntabwo agomba gukora biriya bintu ashaka kugira ngo yiyambure ubuzima ndetse n'umwana n'umugore kandi urabona ko ibintu aho yihombeje ni byinshi cyane muri salo televiziyo ibiki za senti intebe byose byahiye n'ibindi ubwo rero ibintu yakoze ni iby'ububwa nta muntu w'umugabo agomba gukora kuriya ahubwo agomba kuba yanakurikiranwa n'inzego zibishinzwe bagakuri perezida yasanga icya kimuhama akabasha guhanwa akurikiza amategeko niba abapasiteri bo mu macance ntabwo aribo bapasiteri ubona baba bahamye ni nk'uko n'umuntu ashobora kubyuka mu gitondo afata bibiliya agashinga itorero agashinga idini akabona abayoboke ariko mu bigaragara niba abapasitoro bo nabo mu macance iyo ngiyo ngiyo birirwa bahanurira abantu twavuganye n'umugore wa Bowazi watabawe n'abaturage bwangu bakamucisha mu idirishya ry'ubwiherero bwo mu nzu adutangariza ko yari arimo guha umwana ibere agatungurwa n'uko ngo umugabo yamubwiye ko inzu ifashwe n'umuriro ngo umuhungu wo hano inyuma ngo yamubwiye ngo mvugana ngo n'uyu ngo babana uko umbwiye ngo mvugane uwo babana ni umuturanyi uwo musore uvugana n'umusore mugenzi we babana ndavuga ndetse ubu ngubu navuga n'umusore babana nta n'ukwezi ntamara mbyaye urabona mfite imbaraga zo kwirirwa mvugana n'abasore umugabo mama gaje mwateje ndabona yarakize icyamurakaje uwo mwihoreye ntuvugane nawe hashize akanya bavuze ngo none ngo bambwiye ko ngo uwo mwana ngo atari uwanjye nta mwana ariko kamubwire abantu bose bavuga ko umwana ari uwawe wakituje n'ubundi ko bizamenyekana noneho anje asohoka hanze numva urugi rwikubiseho njye nari mu cyumba ariko haciyeho akanya umugabo anje yamaze gutegura ibiryo ku meza nasohotse muri saro afite isorori ubona twe dukubitanira ku muryango w'icyumba ibiryo bisa nk'ibita byitarura isorori nyine ihita yizamura nanga n'isuye urahiye ati pole kandi dushaka umuti mpita numva urugi rwikubiseho mpita ngo ushiri we ngo uzikunge inzu yacu ngo ihiye nanga reka reka n'ibikabyo byenyine zikaba no kumbeye n'ibikabyo igihe kamanze nyenyereza umwana asinzire kuko mpita mbona umuriro uri ku rugi rw'icyumba mpita mwana harahiye ariko ujyana no gufata indobo yo muri dushe ngo dusuke ku ntebe kuko nizo zari ziri gushya amazi atubanye make uyu wo gusanga mu nzu wumva umuntu umaze ukazi atarabyara ntabwo aba aratora agateye umunsi nsanze mu nzu mpita ndwara no kuvuga ni wenda ngiye ubuzima mbure ariko akana nacengeze muri giriyaje dore nkatabe hano hasi mbese nkajugunye hano hasi ndi gutabaza ati mwatabaye kizi duhiriyeho ubwo rero sinzi aho abagabo bavuye mbona bamenye ko ari akadirishya ko kuri dushe niho nyuze sinzi ngo ibiki nange nisanga hano hanze ni amakuru yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa ka kagari ka Katabaro Mukasano Agnesi avuga ko ibi bimutunguye cyane kuko ngo mu miryango ibana mu makimbirane uyu muryango atawubonagamo nk'uko mubibona hano duhuye n'ikibazo cy'uko hari umuturage ugize ibyago inzu ye igashya nanjye mpamagawe n'abaturage bambwira ko inzu yahiye hanyuma nibwo twahamagaye polisi nayo irabasha kudutabara ariko kugeza kuri aka kanya ntago turamenya icyaba cyateye iyi nkongi y'umuriro mu by'ukuri nta raporo n'imwe nari nakahabwa yo kuvuga ko wenda baba bafitanye amakimbirane keretse niba byaba ari bya bindi abantu babanza guhishirana ariko njye nta raporo nari narigeze numva yuko baba bafite amakimbirane kuko no muri raporo mfite bo ntabarimo ubwo twakoraga iyi nkuru Bowazi wari wahiye mu maso bigaragara ko yangiritse cyane yari amaze kujyanwa n'imbangukiragutabara yaba we umugore we ndetse n'uru ruhinja kugira ngo bajye kwitabwaho n'abaganga
Mugi abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bari bagikomeje gukora iperereza ku cyaba cyatumye uyu mugabo ashaka kwikenyeza rushorera. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.